ni kenshi tujya twitekerezaho tugasubiza amaso inyuma tugasanga twarayobye, tukisanga twaragiye mu bintu bidafitiye ubuzima bwacu akamaro, ndetse tugafata umwanzuro ko impano tugiye guha ubuzima bwacu ari ugutangira bushyashya. Ukavuga uti ibyo nakoze birahagije, niba ari ukuyoba narayobye bihagije, iki ni cyo gihe ngo nkore ikidasanzwe, iki ni cyo gihe ngo mpuwe ubuzima bwanjye umurongo wa nyawo. Ndetse hari ubwo uba waranagerageje ibishoboka byose mu buzima, yewe ukagira n'icyo ugeraho, ariko nyuma na nyuma mu kanya nk'ako guhumbya ukabona byose biguciye mu myanya y'intoki. Ari naho hahandi nabwo wisanga ugiye gutangira bushyashya, ugiye gutangira kuri zeru, ikibazo kigasigara ari ukwibaza ngo ndahera hehe. Nibyo koko gutangira bushyashya ahantu hose, ibyo ari byo byose, gutangira bushyashya ni ikintu kigora, ariko uko byagenda kose tuba tugomba gutangira, nta gucika intege mu buzima, nta kumanika amaboko, nicyo kintu twiyemeje hano. Burya niba hari igitekerezo ukwiye kurwanya wivuye inyuma, nta no gushidikanya, ni agatekerezo ako ari ko kose kaba gashaka kukuganisha mu kukumvisha ko ugomba kumanika amaboko muri ubu buzima, ukumva ko utsinzwe. Burya iyi si tubayemo, ubu buzima tubayemo, niba hari umuntu iyi si itajya igirira imbabazi habe na gato, ni umuntu werekana intege nkeya, ni umuntu wiyumvamo gutsindwa, ni umuntu wiyumvamo kumanika amaboko. Iyo ubaye umunyembaraga ukumva ko uko byagenda kose, ibyo wacamo byose, inshuro zose waba ugerageje bikanga, ariko ukaguma wumva ko ugomba gutsinda, isi nayo irapfukama ikagusaba imbabazi. Ubu ni uburyo 8 bukubiyemo ibintu byose nkenerwa byagufasha gutangira ubuzima bushyashya, ndetse n'ubukurikiza mu gihe gito uraba wahindutse, ndetse n'imikorere yawe igaragarira buri wese ko harimo impinduka. Ukavugurura ibintu, ugahagarara ushikamye, ndetse hahandi uzatangira nta kigukoma imbere, ndetse akaba ari cyo gihe cyo kugera kuri bya bindi utigeze ugeraho na mbere hose. Mubwira ngo nidutangirana kuva ku cya mbere kugeza ku cya nyuma nta na kimwe usimbutsemo, nibwo buryo bwiza nagennye ko ubutumwa bugomba kukugeraho neza. Nkubwira kandi ngo niba utarakora subscribe, yikore vuba vuba, twikomereze kuri icano yanyu Ibanga Entertainment, nawe winjire mu muryango mugari, aho tuba turebera hamwe ibyaduteza imbere mu buzima bwacu bwa buri munsi. Niba ushaka gutangira ubuzima bushya, ugatangira umurongo muzima, ikintu cya mbere ugomba gukora, babarira ahashize hawe. Guhera aka kanya rekera gushinja amakosa, rekeraho kurakarira byose waciyemo ahashize. Ahashize ni ahashize, rekeraho gushinja amakosa, rekeraho kwishinja amakosa wakoze ahashize, bihagarike, ndetse utekereze ko ahashize bitewe n'imyumvire wari ufite icyo gihe, nyine niko byagenze bitewe n'uko wumvaga ibintu, ibyo byarabaye kandi byararangiye. Hari ibyo wakoze wakabaye kuba utarakoze, hari ubuyobe bwinshi wagiyemo, hari uburangare wagize, ariko ibyo byagendanaga n'ibitekerezo byawe, byagendanaga n'uburyo wabonaga ibintu, na mindset wari ufite icyo gihe. Ibyo rero ni iby'ahashize bitandukanye n'ubu ngubu ubuzima ugiye gutangira. Nicyo gihe ngo wibabarire ubundi ukomeze ujya imbere. Ibihe byashize wibifata nk'igihano cyawe, ahubwo bifate nk'amasomo wakuyemo, ndetse ayo masomo azagufasha ahazaza, azagufasha mu nzira ugiye kuganamo, ndetse ayo masomo azagufasha mu gukomera ndetse no kuzamuka. Burya kwemera ahashize ugakiranuka naho, ukamenya aho uri ubu ngubu, niyo ntambwe ya mbere yo kujya ahazaza. Ndetse iki kiratugeza ku buryo bwa kabiri bwo kwiyubaka bushyashya. Uburyo bwa kabiri, niba ushaka gutangira ubuzima bushyashya bundi bushya, rema wowe mushyashya. Ndetse biragusaba guhagarika igitaraganya, kuvuga ngo uku nikomeze. Oya, tangira ahubwo uvuga uti
aho kugira ngo uvuge ngo uyu niwe ndiwe, ahubwo tangira uvuga uti uyu niwe nahoze ndiwe, kuko ntabwo ukiri wa wundi, ahubwo wahindutse, ugiye gutangira bushyashya ugendeye ku masomo yose wabonye, ku mbaraga nshyashya ugiye guhagurukana, ubundi wereke isi ko yari yarakwibeshyeho. Burya uwo wahoze uri we uhinduka ukaba undi mushyashya mu gihe cyose imyitwarire yawe ya buri munsi ihindutse. Niba wiyemeje kugira ibyo uhindura, ukavuga uti gahunda zanjye z'umunsi nizi nizi, imico igahinduka, menya ngo nawe uraba wahindutse, ntabwo uraba ukiri wa wundi wahoze uri we kera. Wari umuntu uryama saa 2 zikakugereraho, ariko noneho byuka kare, ufata iminota 15 cyangwa 30 ukora agasiporo, upange gahunda zawe z'umunsi, apana kuza kujyaho umunsi ukwerekeje, wowe upange gahunda zawe z'umunsi, ujye ku murimo, hanyuma uze no gushaka umwanya usome nka paji 10, cyane cyane muri bya bitabo biba birimo inyigisho z'ubuzima, kimwe nuko wajya uzikurikirana hano kuri channel Ibanga Entertainment, kuko ibi byose mbabwira ni muri ibyo bitabo bitandukanye mba nabikuye. Uze kugira umwanya, utuze, witekerezeho, urebe uko umunsi wawe wagenze, ese ko wawupanze niko wagenze, cyangwa se hari ibyo nahinduramo, hari izindi mbaraga nakongeramo ubutaha. Mbese reka ibikuranga bibe bitandukanye n'ibyakurangaga mu minsi yashize ahahise. Burya buri gikorwa ukoze uyu munsi, ejo ukagisubiramo, ukagikora buri gihe, kiguhindura umuntu ukomeye, bikaba nk'umuco kuri wowe, ndetse bikaguha ahazaza heza mu gihe runaka. Niyo mpamvu ibyo bikorwa ukora buri munsi bigire nk'umuco. Wibyuka kare uyu munsi ngo ejo biveho, wikora siporo uyu munsi ngo ejo ubyihorere, uzongere kuyikora nka nyuma y'icyumweru. Oya, ibyo bikorwa ugomba kubikora uhozaho. Ntago twavuga kubyuka kare gusa ngo twibagirwe no kuryamira igihe. Burya niba ushaka kugira gahunda mu buzima, jya wita igihe uryamira ndetse n'igihe ubyukira. Akenshi usanga dutinda kuryama kubera kurangarira mu masosho media, duskororinga TikTok. Niba hari ikintu ugomba kumenya, ni ukumanaginga uburyo ukoresha social media, kuko urebye nabi ikumarira umwanya, ukisanga uryamye muri wowe unaniwe cyane, kandi wacunga neza ugasanga iby'ingenzi wari kureba kuri social media wari kubikoresha iminota 20, nyamara ukamara amasaha 3 kuri social media cyangwa se 4. Nzabakorera ikiganiro kirambuye ku bigendanye na social media ndetse n'ibyo zidutwara, ibyo zangiza muri twebwe tutabizi, ingaruka ukazazibona nyuma y'imyaka, nyuma y'igihe runaka. Social media rero, jya ugiye kureba amakuru, cyangwa se niba ari akandi kantu ugiye kurebaho, karebeho, umenye igihe wagennye cyo kugiraho, ubundi uhite uvaho, uruhuke, bigufashe muri gahunda z'ejo kugira ngo zizagende neza. Kugira ngo gahunda zawe kandi zigende neza z'umunsi, ntukibagirwe kunywa amazi. Niba ari litiro 3 nk'uko abaganga bazidutegeka, cyangwa se 2 bitewe nuko ungana, bitewe n'ibiro byawe, zifate ku munsi. Ariko ngira ngo murabizi ko ntago bivuze ngo nukuzinywera rimwe, nukugenda usomaho gake gake, umunsi ukaza kurangira litiro zawe uzimaze. Uburyo bwa gatatu bwo gutangira ubuzima bushyashya ni uguhitamo gutuza muri wowe. Abantu benshi usanga twararanzwe n'akavuyo muri twebwe, ugasanga igihe cyacu ntago twigeze turangwa no gutuza ngo twitekerezeho, ari naho ibintu byose bipfira. Burya iyo utatuje ngo utekereze, urebe neza ibyo urimo, niba ahazaza bizakugirira umumaro cyangwa araho bizakugeza, usanga igihe cyose ibintu twarabitwaye mu kigare. Fata igihe utuze, wicarane n'ibitekerezo byawe gusa. Umva ijwi ryawe, umva ijwi rituruka muri wowe indani, rikubwira icyo gukora. Burya iyo ubayeho mu buzima butuje, ubwonko bwawe nibwo busobanukirwa, ndetse imyanzuro yawe nibwo itangira kuba imyanzuro ifatika.
nibwo imyanzuro yawe itangira kuba ya myanzuro ikonvenka isi. Ikintu cya kane cy'ingenzi cyane twitaho mu gutangira ubuzima bushyashya, sukura umwanya urimo ubu ngubu. Hanagura ikintu cyose kikwibutsa imico wahoze ufite mbere. Nk'uko twabibonye, imyumvire wari ufite mbere itandukanye n'iyo ufite ubu ngubu. Hanagura rero buri kimwe cyose gishaka kugusubiza mu myumvire no mu mikorere nk'iyo wari ufite mbere. Kuraho byose utagikeneye byahashize, ube umuntu mushya. Imigenzereze ya kera, uwo si wowe w'ubu ngubu. Ubwo nibwo buryo bwonyine bwo kuba ubwonko bwawe, imitekerereze yawe yamurikirwa, ubwonko bugatuza ndetse bukita cyane ku buzima bushyashya urimo kujyamo, ku buzima bushyashya urimo gufonda. Rema ahantu hashyashya hagushimisha, hatandukanye n'aho wajyaga mbere, ndetse ugasanga niho wakwicira ubuzima. Ndetse mu gihe umwanya ubonetse, aho kugira ngo ujye muri bya bikorwa wasangaga bitagufitiye akamaro, sukura ahagukikije, ahantu uba, muri ofisi yawe, mu nzu, muri jaride. Shyira ibintu ku murongo byo mu rugo cyangwa n'ahandi uri. Ibyo bituma uba fresh mu mutwe, ndetse bikagufasha kumva ko wahindutse, kumva ko uri mushyashya, ubuzima urimo butandukanye n'ubu wahozemo. Ndetse iki kirajyana n'icya gatanu, n'uburyo bwa gatanu. Nicyo gihe ngo uhitemo abantu ba nyabo muri ubu buzima bushyashya ugiye kubaka. Sobanukirwa neza ko ntago ari buri wese ukwiye igihe cyawe ndetse n'imbaraga zawe. Reka burya abo bantu muri kumwe, abo bantu baguhora iruhande, muhura kenshi b'inshuti zawe, nibo bemfuri wansa, nibo bagira uruhare mu mitekerereze yawe, mu myitwarire ndetse n'icyerekezo cyawe. Byose abantu muri kumwe, abo bantu babigiramo uruhare. Iyo ari ingirakamaro bakuyobora heza, bagufasha kugera kuri byinshi, ariko nanone bitaba ibyo ugasanga bakuyobeje. Ngira ngo mujya mwumva na wa mugani bavuga ngo mbwira abo mugendana nkubwire uwo uriwe. Nicyo gihe ngo ukure mu buzima bwawe abo bantu batuma utekereza nabi, abo bantu batagufasha kugera ku ntego zawe. Shyira intera nini kandi hagati yawe na ba bantu busanga baca intege, ba bandi bakumvisha yuko nta kintu wageraho, ba bandi bakubona nk'aho uri guta umwanya mu gihe uri mu bikorwa by'iterambere. Abo bose ntago ubakeneye. Umwanya wawe, igihe cyawe giha agaciro, nta mpamvu zo kucyangiza. Uburyo bwa gatandatu tugezeho bwo gutangira ubuzima bundi bushya, ni ukumenya neza kandi ugasobanukirwa icyerekezo cyawe gishyashya ari ikihe. Uti gute rero? Banza mbere na mbere wibaze uti, ese mu by'ukuri ni iki nshaka? Ni iki nshaka kugeraho? Ni ubuhe buzima nifuza hazaza? Andika intego zawe 3, uzishyira ahantu zibike, ujye uzirebaho. Byibura intego zawe 3 uvuga ngo ngomba kuzigeraho byanga bikunda. Za zindi nyine ku buryo icyo wakora cyose uzajya ugikora, ariko uganisha kuri izo ntego 3 ugomba kugeraho, cyangwa se zinarenga. Fata igihe, niba ari mu mezi 3, niba ari mu mezi 6, wikorera isuzuma, urebe aho ugeze, uvuga uti ese kuri za ntego nihaye ngeze muri kimwe cya kangahe? Ese ndi mu murongo? Ese hari impinduka ndimo kubona? Ni iki nakongeramo kugira ngo intego zanjye nzazigereho nta gushidikanya? Nujya kwiha intego kandi iyi ntego zigaragara kandi zumvikana, ndetse intego zizagufasha gukora cyane, za ntego koko ugeraho nawe ubwawe ukikomera amashyi. Uburyo bwa 7 tugezeho ni uburyo bwo kwita mu kuzamura urwego rwawe. Ahangaha ni hahandi ugomba kumenya ibintu bitandukanye, ubumenyi, kuko burya impinduka zigendana no kwiyungura ubumenyi bushyashya utari usanzwe ufite. Birababaje aho usanga hari umuntu mukuru bashobora guhereza laptop yandike nk'ibaruwa isaba akazi muri Microsoft Word, akaba atabishobora. Ugasanga umuntu yirwa atakaza igihe mu bintu bitamugiriye umumaro,
ariko ugasanga ntago umuhaye nka kontaki ajye gusura abantu nk'i Kigali agaruke, ukabona ntago yabishobora, nta bumenyi afite ku modoka. Izi ni ingero, ariko hari ubundi bumenyi bwinshi cyane umuntu aba akeneye kwihugura, dukenera mu buzima bwa buri munsi. Umuntu rero ushaka gutangira ubuzima bushyashya, ibi bintu abyitaho, iyo abonye amahirwe arayakoresha. Ikindi kandi uyu muntu aba akwiye kumenya ko kuba hari ibyo yaciyemo ahashize, kubivamo wenda bikamunanira mu bigendanye n'imitekerereze, ugasanga yagizemo ikibazo. Kuba yakwegera umuntu yizeye, kuba yakwegera umuntu wabyigiye akamugira inama muri bwa buryo twita therapy, ntago bizamugaragaza nk'umunyantege nkeya, ahubwo ni ibintu bibaho, kuba wafashwa kugira ngo wiyakire, hanyuma ubuzima bukomeze, uzagira hazaza heza. Iyo ubashije gutera iyo ntambwe, aba ari intambwe ya kigabo. Ikintu cya 8 tugezeho, niba wagize amahirwe, njyewe nabyita amahirwe, niba wagize amahirwe yo kubona ko ugomba gutangira ubuzima bushyashya, tangira aka kanya ubu tuvugana. Wikwirindiriza uvuga ngo nzaba ntangira, ngo reka mbe ndetse ari ibyo ntari nabona, ngo reka mbanze ndebaho ibihe bigana. Oya, tangira kano kanya, iki ni cyo gihe cya nyacyo. Ndetse niba ufite ubwoba yuko wenda utazabishobora, niba ufite ubwoba ko bigoye, ariko burya ntago uzaba mwiza 100% mu kintu utari wakigeramo, utari watangira. Kuko experience narabibabwiye, uyigira ari uko watangiye ikintu, ari uko watangiye urugendo. Witinya gutangira rero, gutangira nubu. Ndetse ntuzatinye no gutsindwa. Kuba watsindwa ibyo nta birenze, ahubwo ikintu kirenze nuko wananirwa guhaguruka ngo utangira nanone. Uko watsindwa rimwe ugahita umanika amaboko, icyo nicyo kintu kibi cyane. Nabibabwiye, nta kumanika amaboko, iyo uguye ni uguhaguruka ugakomeza urugendo. Burya niba hari ikintu utazi, urakomeye kurusha uko ubitekereza. Ufite imbaraga muri wowe, burya uba wifitemo imbaraga zirenze n'uburyo uba ubitekereza. Burya gutangira ubuzima bushya bisaba umuhate, ntago ari uburenganzira. Burya buri metere wese cyangwa se master aba yarabayeho umwiga, aba yarabaye umutangizi. Ntago atangira ari master, reka. Kandi burya shapitire imwe mbi yo mu buzima bwawe, ntago bivuze ngo inkuru yose y'ubuzima bwawe izaba mbi, cyangwa ntago bivuze ngo ni mbi. Mu gihe rero uri gutangira ubuzima bundi bushyashya, ubaka discipline, bana neza n'ahashize hawe, udaca imanza kuhashize, gira amahitamo yo gutuza, ubigire nk'umuco mu buzima bwawe. Sukura umwanya urimo, ukuremo ibyakubangamiraga byose byahashize, na bya bindi bidafite umumaro. Hitamo kuba abakwegereye ari abantu bafite icyo bakugezaho, ndetse ureme wowe mushyashya. Niba ubu butumwa ari cyo bugufashije, kanda subscribe, twandikire muri comment, ndetse ukande ku nzogera kugira ngo buri kiganiro cyose kizajya gicaho hano kuri channel Ibanga Entertainment ujye uhita ukibona mu ba mbere. Namwe kandi mumaje kubikora, muri abantu b'ingenzi cyane, nimwe ibi byose tubikesha. Ciao, reka duhure mu kiganiro gikurikiye.